102.3 Kiss FM with Antoinette, 10 a.m. to 2 p.m. Hello? Oui, hello? Oui, oui. Oui, oui, neza, ninde tuvugana. Samwe ni muvugana. Samwe urifuza ko dutungura umuntu? Urifuza ko umuntu umukobwa twakundanye? Yego. Twanabyarana. Mhm. Kwemera nka kubana. Mhm. Nako nta navuga ngo nuko umutungura nuko umumbariza impamvu. Impamvu y'iki? Nyine twarakundanye. Yego. Twabyarana. Mhm. Yarana umwana w'umuhungu. Mhm. Kwemeranya kubanwa, kwemerana kubana. Mhm. Noneho twafitanye gahunda yo kumara ku kabiri tugomba kujyana mu rugo iwacu. Yego. Dufitanye gahunda yo kubana mu kwezi kwa munani. Mhm. None muri uku kwa mbere yashatse umugabo. Mhm. Ndabimenya ariko njyewe ndinda kubimubwira ko nari nk'uko yashatse. Yego. Ndukuri hagati aho hari ibikorwa bimwe na bimwe twari dufitanye njye nawe. Nk'ibihe? Hmm? Imwe mufitanye ibihe bikorwa? Hari nk'amafaranga nari naramuhaye ngacuruze, hari inyuma nari naramuhaye amafaranga akodesha ahinge. Yego. Ubwo rero we kuko azi ko ntazi ko yashatse. Hmm. Agomeza kunyizeza nyine ko nyine tu gahunda igihari kandi ngiye mbishuba neza ko yashatse. Yego. None ndashaka umumbarize ngo. Alo? Ndakumva. Umukubarije ngo iki? Ndashaka umumbarize. Wenyine ujye nubaze ibyo warashatse. Okay. Ibyo byonyine nakubwira ko yashatse ubaze uwo mwashakanye niwe mwabyaranye. Mm. Namara kuguha igisubizo nakubwira ko nyine atari we mwabyaranye. Ubaze impamvu yamuteye gushaka n'uwo batabyaranye. Yari yaragusezeranije ko ari wowe muzabana? Yego, peje ni ibintu twari dufitanye amasezerano. Aha, uyitwa nde? Yitwa Chantal. Gusa nyine bibaye byiza ntabwo wamubwira ko uri umunyamakuru. Ko umubwiye ko uri umunyamakuru, yahita abibona. Ntacyo ndareba uburyo mbimubaza muhumura. Yego. Alo. Akumva. Waramutse waramutse. Waramutse. Nabona Chantal. Eh? Nabona Chantal. Yego. Wamumpaye. Namukuye. Uti? Asira. Asira. Kanu. Chantal waramutse. Waramutse. Amakuru. Nimeza. Waba ufite iminota 5 ngo tuvugane. Hari umuntu wakuntumye. Hari umuntu wakuntumyeho. Waba ufite iminota 5 ngo tuvugane. Mhm. Nitwa Antoinette Niyongira. Nitwa Antoinette Niyongira, ndi umunyamakuru kuri Kiss FM. Ah. Mhm. Chantal, mfite ikibazo nifuzaga kukubaza. Okay. Hari ikibazo nifuzaga kukubaza. Uranyumva neza? Yego kumva. Yego. Ese ufite umugabo? Oya. Nta mugabo ufite. Ese ufite umuntu muteganya kubana? Biteganya? Yego. Aya nabyo ntabirimo. Nabyo ntabirimo. Ese ufite uwo mudateganya kubana ariko mukundana? Kandi navuga ngo ntiduteganya kubana. Ariko urukundo rwo nyine rurahari. Rwo rurahari. Yitwa nde? Yitwa nde? Yitwa nde? Mm. Niyonsaba Samuel. Niyonsaba Samuel. None wambwiza ukuri ko nta mugabo washatse? What? Ntabwo ari byo. Samuel we yambwiye ko abizi neza ko washatse umugabo. Mm. Ko abifitiye na gihamya. Abifitiye na gihamya. Ese nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo? Samuel se ko yambwiye ko mwari mufitanye gahunda yo kubana kandi ukamubwira ko nta gahunda ufite? Ya niba nabiteganya nge ntacyo narabimbwira aho nkombe nabimenya. Nibyo? Ntabwo mwigeze mupanga kujya kwerekanwa iwabo mu kwezi kwa kabiri kujye kuza?
muri uku kwa kabiri twatangiye nyine turabikitemo muri gahunda kandi umbwira ko nta gahunda yo kubana mufitanye ko kujya cyangwa kujya kwerekana umwana dufitanye ah mufitanye umwana gahunda mwahanye ni yo kwerekana umwana mufitanye ntabwo mwigeze mupanga ubukwe mu kwa munani aya ntabwo mwigeze mupanga gukora ubukwe mu kwa munani ntabwo arambwira ntabyo arakubwira None Samuel we kwambwira ko mwabivuganye neza gahunda yari kuzajya kukwerekana iwabo nk'umugore muteganya kubana mu kwa munani Abwo asanga arabiteguye muri we ariko atarabengeza Hanyuma se wabwira Samuel bihagaze uko nta mugabo wigeze ushaka hagata aho ngaho mugiye mwiteguraga kubana Namubwira wamuhamiriza ko nta mugabo mubana ubu ngubu Mugihe nawe witeguraga no kubana na Samwe nta mugabo washaka Nabimwamereza ngiye ko nta uhari Nta uhari Niki wumva wabwira Samwe Niki wumva wabwira Samwe Niki wumva namubwira Yego Amba no weza atari nyine mu mungire ko mukunda kandi akoze cyane Urakoze cyane nawe Hello? Oui. Sam. Rame. Namuvugishije rero? Yego. Ariko ambwiye ko nta mugabo yigeze abana nawe umubeshyira. Umubeshyira? Ngo nta mugabo afite? Eh. Ikindi ngo mwarabyaranye nibyo ariko ibyo kwerekanwa iwanyu ngo byari kujya kwerekana umwana mwabyaranye ariko nta gahunda y'ubukwe mwamufitanye niwe wari unayifite ngo ni wowe wari uyifite mu mutwe wawe ntabyo wigeze umubwira none nibyo cyangwa si byo oya oya kuba yarashatse ubwo nibyo nk'uko nyine hanze kubikwemerera ni wabo ko nababajije bakambwira yuko amaze iminsi atatu ataba mu rugo urumva ko urumva iminsi itatu yashyira umubyeyi atakubona mu rugo rwiwe bigafatwa ngo ni ukuvuga ngo nyuma y'iminsi itatu wowe wahise wemeza ko yashatse umugabo nyuma y'uko amaze iminsi itatu atari mu rugo ari n'umugore wa musaza we ni we wanyihamagara ari nyibyiza akubwira ko yashatse umugabo cyane rwose yakubwiye n'izina ry'uwo mugabo se yakubwiye n'izina ry'uwo mugabo yambwiye ko yakubwiye n'izina ry'uwo mugabo wayibwize nabyo ntabwo ari imbwa ariko byo nese ntumuhamagara akabanza kwitabwa akitabwa n'umusore ambwiye rero ko ambwiye ko mutigeze batigeze nta mugabo afite afite umuntu babyaranye ari we wowe ari nawe mukunzi we anambwira namubaje icyo yakubwira ambwira ko wabyumvise nako yambwiye ko agukunda ngo kandi urakoze ambwiye ngo aragukunda kandi urakoze ni ndyarya mwihorera ubwo nyine mba numvise mwihorera ntari sawa urakoze 102.3 KISS FM with Antoinette 10 a.m. to 2 p.m.